Yes, kaze hano mu kiganiro kuri channel yacu tujye kubagezaho abantu bakora ubuntu bushya cyangwa se abantu batandukanye ku mubiri, abantu bajya tuduhiga hano ku isi dutandukanye. Yes, reka turebe tujye kuri abantu bigira 20 cyangwa se abantu barenga 20 bagiye batandukanye cyangwa bafite umwihariko kurusha abandi bantu ku isi. Ni umuntu wa mbere ku isi ufite mu kanwa hanini cyangwa se ushobora gukomera ikintu kinini cyane kurusha abandi ku isi. Uyu mureba niwe mukobwa cyangwa se niwe mugore wa mbere mubi ku isi. Imbwa ya mbere ku isi mbi cyangwa se imbwa ya mbere ifite isura mbi cyangwa se imbwa ya mbere isa nabi mu maso. Cyangwa se n'umugore ufite inzara nini kurusha abandi ku isi. Umugabo yaciye agahigo ko kugira uruhu rukweduka kurusha abandi ku isi. Ni wo muryango wa mbere ku isi ufite umusatsi mwinshi ku mubiri no ku maso. Thank you.
mbere mugufi ku isi. Mbere ufite ururimi rurerure ku isi. Uyu nguyu ni umugore wa mbere muremure ku isi.